kanda akanyenyeri kyohereza injyana ya Yohana. Halo. Halo. Oui. Bebe. Oui, bebe. Assalamu alaikum. Akum salam atola. Makuru. Meze neza wowe? Ayo meze neza ageza mu rugo amahoro. Ah, sana ageze kabisa amahoro. Wowe se wowe umeze neza se? Ntabwo ari neza cyane ndacyagukumbuye. Aka kanya koko bebe? Cyakoze nawe nakubeshye nawe ndagukumbuye. Nawe nakubeshye ndagukumbuye byatane. Bebe nza aka kanya uzi ko ari bwinshi kigera mu rugo ariko kirasinziriye. Cyazwa hari n'igihe mba numva navanana nawe kuri telefone kubera ijwi ryawe. Sinagerageje ejo ahubwo nambabarire cyane kuko nagerageje ejo urabona nanjye ubwo ni umugore wanjye biba bikomeye rero kugira ngo mbe nabona umwanya ukuntu naza nkarara ariko buri munsi nyine ndagerageza ngashaka kubona ndamubeshya ngo ndajenje muri uba nkaza tukirirwana ariko nijoro rero sina ntaharaye rero yampitana ariko nzabigerageza uko byagenda kose nzabishakisha we none ndashaka kuzarubeshya nkarubeshya ko ngiye gukora nijoro noneho nkaza nyine tukiraranira bebe cyane nana noneho nuko utazi ikintu urujya nicuza ndicuza icyatumye abana ndushaka ubu ninde muri kuvugana ninde muri kuvugana niyo nshaka ariko si tuvugana ibiki n'umuntu uwo muko ngo ngutse bebe zana hano ariko si tonde zana hano uwo muntu muri kuvugana ntabwo uri kunyumva wibeshe umukupu halo halo urinde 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 nyine ndekese ndeke ibiki urinde wowe urinde wowe hubwo urinde urinde uvugana na shirwa ngo ngwiki uzi ko nari umugabo ufite umugore ndi kukubaza niko muko ntabwo banza unyumve banza unyumve ntabwo waba umugore umva wandaya wo nimba uri n'indaya nimba uri n'igiki sinzi icyo uri cyo ndakwiyamye ku mugabo wanjye mvuze ngo iki ngo uri ninde uyu banza ubanuye uyu ninde ni umuntu nyine uyu muntu umusobanurire ufite umugore banza umubwire ufite umugore nta mugore ufite njye ndigishe kuri wowe iki se ndigishe kuri wowe ku buryo unteze izi ndaya zikaza kunuka ndigishe abantu mezi umva nkubwire muko n'undi munsi ndakwiyamye sinkuzi umenye ko njye ndubatse umva banza unyumve neza se banza unyumve n'undi munsi sibyo sinzi aho mwahuriye sinzi n'aho hantu uturuka simpazi pe sinshaka mbabarira nifite umutuzo mu rugo rwanjye sinshaka kongera kumva umuntu ntesha umutwe sibyo umbabarire umbabarire ugasoka njye banza umbwire uno mukobwa umeze gutyo utukana gutyo usigaye ujya mu ndaya sobanura ninde se wimbwira gutyo ninde uyu mukobwa muri kuvugana calm down si ibiki banza umbwire ni umugore wawe ni njye mugore wawe ngo ngwiki uramukumbe ngo ngushuka ngo ujya muri uba wumva nga se nasinziriye aho ubundi warasize kuva muganga ubundi uraryamye kuko ibyo byose ibintu uri gukora ni ibyanyabyo cyangwa uri kunkinisha nkunkinisha se ngo ushaka kubaza uyu ninde muri kuvugana ariko se bite byawe kuko ufite amahane menshi cyane wowe tuza ndaza kuvugisha ndashaka kumenya uwo ninde muri kuvuga nta kindi kintu nshaka kumva uwo ninde muri kumwavugana ni umuntu w'inshuti yanjye wowe mpamvu rero umuntu w'inshuti yawe se uri kunuka gutya ngo yarakubanje umuntu w'inshuti yawe nese ko ari wowe ushobora kumubwira nabi mubwira nabi mubwira nabi iki mubwira nabi iki usobanura ninde se uhenda ni n'umuntu w'akazi ndashaka kandi uwo kugira ngo uramukumbuye singenda se muri uba singenda muri uba ubasura mukumbuye n'umukobwa utwara muri uba hari igihe uba utwara uba wundi ni gute umbesha ngo ujya muri uba kandi ujya mu bagore banza umbwira ngo uyu ninde umva hari igihe umuntu banza umbwira umva hari njye nta umva nkubwire wallahi ntabwo ibintu byarangira gutya gute ushaka kumenya ninde n'umukobwa
Nu sunt vangu pire. Banza utuze maze ngubwire ikintu kimwe nyine. Umukobwa ninde. Hari umva. Hari giye utwara nk'umuntu w'umugenzi akaguhereza nimero. Eh, wagwa nimero usiga umugabo. Nuno hakuye ngo ngiye kujya kuri questinga cyasa kumutegereza online. Nuno sasa akambwa tuze kuzuma uze kumamagara uze kugira utumva. Ngizukuri. Nta kintu nshaka kumbwira. Ndashaka umbwize ukuri umuntu ninde. N'umugenzi, n'umushuti wanje gusho bisanzwe. Nuno sumvisha ari n'ikintu twavuganaga. Ngunguki. Nu sunt cum am văzut. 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 Nu sunt cum am Ngiye muhamagara n'umugabo mwemwe mwiyanangiza umukiriye umunyucuti yanjye umukiriye wawe yamasenda mwiyamango bigende umukiriye sibyo nibi ndamwiyamango bigende bite umva nkubwire rero nge ntago nagumeza kubana nawe meze gutyo ntago bishoboka ntago bibaho none suka telefone umwe igicucu none simfashe umfashe mucinyuma ufashe mucinyuma uri gukora iki se uri gukora iki hari umuntu sanze ndyama hari umuntu sanze ndyamanye nawe se uri gukora iki abantu njye abagore njye baransetse njye amagara papa wawe byose abikemura njye ntago naguma mu rugo meze gutyo amagara ababyeyi byose babijyamo njye ntago naguma ngo kubera iki njye ngo kubera iki byose kuki utari kunsobanura ibyabaye ntago ndi kukubaza wowe ngo nta nungwire nta ngaruka se gukora iki ngo nta nungwire ngaruka gukora iki Ngwino nyine tubyumve ngwino ucare hano tubyumvikane ho ndakubwira ikintu ibintu bimeze. Yewe ntago bishoboka ntago nako. None se urumva telefone ukarira urumva ibintu ka. None se ngwa telefone aho ntago uri guhamagara umukobwa uri kumubwira ibyo bintu. Ubwo se none umfashe none ho birimo. Ndi kukubaza wa mukobwa ntano utasobanura ibyo bintu ndije. Kandi ntago none se yangu usobanuye kangahe gatandatu. Ntago urasobanura umukobwa arahanuka nta soni. Ukamwihorera uwo mukobwa ari kwanzura telefone nimero ye kwanzura nimero ye kubera iki zera telefone wamagaye umva manye numva umva kumbwe ntutasobanura wamagara umukobwa umwihanangire umva mbere umva garuka ngwino hano umubwire bebe garuka hano nyine mbaze umubwire umubwire simbwire ibiki ubundi urambwira ibiki nyine calm down ndakubwira nyine umva nkubwire bebe umva ngembe banane ikintu tuvuga Umva nge nibitaza bavye ntago nge ndubyeme Umva reka kurira ngo nuhano ngubwire Azi kuki nsuzuguza bigiza Musuzugura gute se musuzuguza Musuzuguza mu buko gameze kuri None se guhamagara umuntu kugira umuntu ngo numugemo urahamagara umuntu ubwo ni ikibazo Nge ntago nabyeme Oke ngo nuhano ngo nuhano Ntago nge nuhano nyine muhamagara Ngo nuhano Ngo nuhano nyine muhamagara Nshuzo zimwabone kandi ibi ntago birangira gutyo ngo mbo kubibwira ababyeyi bayi. Kuri telefone gusa. Ntabwo ibaze kunsebya gusa. Kumva kuri telefone gusa. Imbere y'umukobwa. Kumva kuri telefone gusa. Kumva kuri telefone kandi mubonana. Ntabwo uvuze ko umukumbuye. Umva ngwino nkubwire bebe. Ngwino hano nkubwire. Ndabyanze. Ngwino nyine nkubwire. Ndanze. Ngwino nkubwire nyine. Ngwino nyine muhamagare. Amagara papa wawe na mumuhamagare n'umuhamagare. Ngwino nyine ngwino hano. Ngwino hano. Ngwino hano we nkwereke. Ngwino hano wicara hano nkubwire ngwino hano bebe ngwino nyine oya umuntu ararira wowe urarira ko wakumvisha agatelefone n'undarira ngwino nyine ntabwo bishoboka nudahamagara mu rugo mpamagare mama mbimubwire nge ntabwo ndi kubyemera kunsebya imbere y'abakobwa bameze gutyo abakobwa se abakobwa bishyize ese wanze nyaro kujya uzajya wirirwa unesha umutwe unirwa unshyira ubwo bukobwa bwahubunuka basi bebe ubona n'ubwo wibaza impamvu nge ndi guseka cyangwa ndi gusumarira mba ndakwiyamye nushaka gushinyika inshuro igihumbi nishaka agire gute umba winesha umuhamagara mawe se bebe uzi uko ibintu wabigize seriye noneho ibintu rero reka nze mbyibaza uzi ukuntu bimeze bebe nagukinishaga umva ntunesha umutwe unishisha unkinisha aho nizo ndaye ntunesha umutwe ngenda ntunesha umutwe unkinisha unkinisha umva rero nago reba bebe reba hano hejuru ya TV reba ko hatari telefone ngwino hano reka itari kuri kode umva nge ntunkinisha ngwino hano nkwereka
Wallahi ibintu nsanze uri kuwamari n'imbere y'Imana wambona nagusubira. Ngwino hano nkwereke. Singiza telefone. Ese bebe uziko warize bya nyabyo. Nibiki. Hano nyine ureba. Ndukwiye kuwamari n'imbere. Ndamukwereka ngwino hano kuri kamera. Zana kuri ngwino hano. Ngwino hano nkwereke. Mbanza amagara w'umukobwa. Oya. Ziyo, singiria telefone bebe. Haguze uko warize bya nyabyo hane. Hamagara urwo rukobwa ndekure. Nese ndakurabyemera. Bebe umva nyine mbaza. Uyanze amagara w'umukobwa. Nyine mbere ko tumuhamagara abanza wumva. Umva uri buka ibintu wankoreye. Eh? Urubuka nkusangije. Umva se. Urubuka. Umva se hane. Wallahi ntago prankinga. Nimba na prankinga. Ndamuhamagara. Umva se nkubwire. Umva. Umugore abone ntago umuze. Umugore wa musaza wawe Rehema ntabwo umuzi umva se Rehema se si umuzi ni Rehema narindi kuvugana nawe mbese ubu ntabwo uzi ijwi rya Rehema umva se mbanye banza utuze nyine banza wemere umva none se umva se nkubwiye none ndamuhamagara nyine itonde itonde nyine ibintu bya nyabyo none se nge nakoresheje ibyo bya nyabyo nyine numve none se umva nkubwiye muhamagara numve ibyo bintu byo kwangwa ni prank umuntu ajya nagufatira mu makuru rebeje ubundi wallahi ni prank ndamuhamagara as calm down ndamuhamagara rebeje ubundi wicaye hano uzi ibintu wankoreye Oruzuko se ntazakwishyura. Cyangwa se Imana ishimwe urari akupe buro na fuwa bigezeho ngo aho ukarira. Mwese umusanganye n'umukobwa. Ngo byanarangiye none wanze ubimenye. Umusanga sariwe. Ubete biraje. Umusanganye nabyo ntabwo birangiye. Umuntu itaba wamagara umukobwa. Se mama wallahi ni rehe. Muhamagare nyine. Kanze mama. Uyu munsi sinzi ijwi rye. Cyangwa uzi ko ndi igicucu. Wallahi ni we. Shaho parirere se. Nuko umva kanze nyishyiraho parirere wumva. Dehe. Umva. Intambara yavutse hano y'umuntu ibanda cyangwa umuvugisha ntanga yari hema twavuganaga. Dehe. Wanje gera wo yutinyu kukanyi umva umwomo muri kunyinisha. Ako rehe ibintu nawe utangiye kubijyamo nyine rehema twavuganye umuntu wapfuye ameze nk'umusazi reba ugatinya ukanduka uzi ukuntu yari ari kunshishura nonese wo kuki tugahura nonese umusanganye n'umukobwa niko urabigenza ubibaze nk'uko uri umutuku ngo ni indaya uri umutuku ngo ni nese n'uburyo usanganye n'umukobwa wabigenza nta mukubita aho ngo nta mugira iki rehe nge nanga ibi nabigumamo bebe reka rehe nanga ibi nabigumamo mbivuyemo rehe yari yaravuze ngo nango namufata ngo sinagira gute none rehe nanga ibi nabigumamo kiri prank uyu komeze wenyine rehe cyakoze urakoze cyane nkoreye umuti Uziko yarize nyako uziko yarize nyako rero rehema kandi arambuye aya cyakubireyo umva ushabe n'umunkoreye uretse ndaza kugira ndaza kumubwira bya prodding uraza kubureba ntabwo na bya prodding kubera iki se nge si prodding ibintu nkore bya nyako njye se ko wabikoze ni prank ni bya nyako n'use si rehema nango umuze nyine ariko ikibazo mwabikoze ibintu biri seriye n'uzo ubyo byaba bimeze nk'aho biri seriye rehe Uretse nzago uretse nawe ubishyire hanze abantu bakurebe barebe ukuntu nawe umeze ukuntu uteye rehe rehe nuka tuka kandi rehe wasara kugira ino nama y'iprank niwe bebe rehe nawe kugira inama y'iprank namubajije nyine arambwira ati wowe uzaze tumukorere umuti rehe nuka meze ni ufuha gutya ni wamagara abagore abandi bose birwa batuka kari cyare na mbona arabizi Rehe. Umva isho bimeze gute? Shaho nsanze ari agakobwa wabaye. No bebe ntabwo ari kuriya wabigenza. Umpamagare ngo papa wanjye. Na mama bose duhamagara ababyeyi. Ngo duhamagare ababyeyi ye ngo ngabivemo. None se ubu ngubu noneho asanze noneho rwahanye umwoyo we. Ye! Iyo buzi uko amarira yaje. Namaze. Rehe.
Rehesha urakoze byatarunkoreye umuti eba na santi sana nzagugurira soda. Sa turi gumo. So little guys, Imana ishimwe ibana ngeze ku kintu nashakaga. Nari naragerageje nange kureba ikintu namukorera ngo mu pranking ngire gute narabibuze ariko rehema rakoze cyane. Bebe. Na hariya ni hari ibintu bigeze. Ni kuri ufuha se? Nawe uzu bya prodding ubishyire hanze abantu bakubone abantu cyageje ubundi hano baravuze ngo ndaje bareba amahane yawe noneho bakubone bakubone wowe wanyaye ko ndubumiza. Umuntu aravuga neza neza izo ijwi rikabura rikagenda. Naho nabi. None se bwo wakekaga yuko napfize aho parere kandi uri mu cyumba gute? Nkaza nkice hano. Wagire ku buraya. Uzi kuwaje kubwira abandi bakobwa ngo hani? Uzi kubivuga? None. Uzi kuri ikirayo? Oya ni prank ariko nari gufrankinga tu. Umuntu ushaka gukina biriya bintu yanabikora mu buzima busanzwe. No, no, umva gomeze gute. Cyakoze Imana ishimwe nawe ndagufashe pe. Original nawe ndagufashe byanyu. Twumvagameze. Noneho urarize. Umva se bebe. Ndatitiye numva isimbaye ndabasa nteruye igikapu ndaderekeza mu cye ndaderekeza ndahukanira ku hande kuko. Urarize urarize ndavane se ahubwo nangiye kuyica nangiye kubyihorera niho ngo bebe ni pranga cicicicic kakiri kare koko nari uwica yado ndagutse ndabaza nzinga ibivarisi telefone rero kuru ntumbu tenje ndi gusa niyo mpamvu bine nisa zo kugumamo ahubwo nshatse kugusubiza ibintu ngo ushyizeho ibikode kabona uje kugura umusazi n'ibipara n'ibintu byo kurara ahubwo uko aho urengeye kuza ntitandiye numutwe hanze yuza bakakubona nje kuza nambaye aho nuko nambaye pinjama yakoze Imana ishimwe nayo nashaka kugira ngo umufate ebana cyageje ubune niteguriye umukino no niteguriye umukino hano urabigira byuko kuntu wawuzanyemo n'amategeko kugira gute umukino ukawukontrola kandi rero nashaka kugira ngo urebe urabanga ngibingi ngo nzashaka ngo tondi tuno wankorera ariko Imana ishimwe amarira araje ikiniga kiragufashe cyakoze urafuha we bibintu wallahi sifu none nkubwiza ukuri none ahari eh buretse ndyaye kurangira hano si eh ngo kubigenza gute ngo mpamagare ngo papa wanjye ngo mpamagare bityo kuko unyumvisha kuri telefone mbese mama wawe yakwemera ko usenya yakubwira kubera telefone ntabwo ndibwahukanire nayo ngo gutura kure nibi ntatekereza zunda itangatije tugenda i Kigali. Uyu ntabwo byari kushoboka ukuri fako uri fake bebe ariko reka bebe wibigira brand wallahi ngwino usezerere n'abantu ngwino hano ubasezere ubasabe imbabazi babwati ibyo mubonye nibi ndasa nabi icyo ni cyambe cya kabiri masa atukuye ntabwo nagaruka imbere ya kamera kanza nyihindukize mbakwereka ko kandi tandire basi neza nyinjize bakwereka ko umeze ngwino hano mu guhi cyangwa nyihindukize kamera nkorere hano nitangiye nkahindukiza basi urabasaba imbabazi nsaba imbabazi urabona se ko ugiye cyagiye ntasabye imbabazi ndetse ubundi ntiwaretse sinsaba imbabazi ubundi bakabireka uyu nguyu rero niwe wuyu reka mvugeho mvuge icyo mvuga ntabyo ibintu uvuga reka ngire icyo mvuga inzu mpindukize aho ngaho abantu nibabona hano hantu ukuntu wasa Guys, ariko nta kundi nyine bibaho mu ngo n'ingo ariko byo kwangura reaction ngize guys ntabwo ndakabije nawe utekereza ucanze umugabo wari kuvuga n'agakobwa none ubyiyumvira n'ijwi n'ijwi wabigenze ute kuko numva nahungabanye n'ubu bitaranzamo ntabwo urabyakira wa mugabo urankoze ndumva bindenze tanye ukatinga rero ubwo abantu
mbuzi cyo mvuga ko nduvo numujinya nkifite mwinshi guys mwakoze cyane gukurikirana nawe murambira muri comments kanka wa mupe kama gahagije birangira ntabwo birashaha ni Thank you so much. Kandi subscribe, share and comment.